ese wowe uri mu itorero hanze bakuzi nkande kereta koze tu embrasse quelque chose quelle la cause que tu embrasses toi ese niki wahaye umutima wawe chacun vit pour une cause uri wese afite icyo yahaye umutima we quelle la cause de cause pour toi ese niki kiri hejuru yibindi wahaye umutima wawe quel intérêt est-ce que tu as et que tu as mis au-dessus des intérêts du royaume de Dieu. Regardez tous ceux qui se sont donnés à d'autres causes. Regardez le Che Guevara. Regardez le Fidel Castro. Regardez Abraham Lincoln. Regardez tous ceux qui ont donné leur vie à la cause qu'ils croyaient la meilleure. Et mureba abo bantu bose bagiye baha imitima yabo ibyo bitaga ko ari ibintu bihambaye. Ils sont morts. Barapfuye. Et leurs causes sont mortes. Nibyo bihaye nabyo birapfa. Mais regardez Paul. Ariko murebe Paulo. Il a voué sa vie à la cause des causes. Yatanze ubuzima bwe ku mpamvu irituzindi mpamvu zose. Il n'est pas mort. Ntago yapfuye. Il est vivant. Ariko ni muzima. Parce qu'on parle de lui même aujourd'hui. Pas seulement ça. Même sa cause est vivante. Ni mpamvu yihaye iracyari nzima. Après deux millénaires. Nyuma y'imyaka ibihumbi bibiri. La cause de Christ. Impamvu ya Kristo. Demeure la cause suprême. Iracyari impamvu hejuru y'impamvu zose. Et qu'est-ce que tu fais de ta vie toi? Rero wowe n'icyo ufite mu buzima bwawe. Agakiza k'abantu b'Imana cyangwa gutabarwa kw'abantu b'Imana kadusome mu gitabo cy'umubwiriza 11 umurongo wa mbere kugeza ku murongo wa 10 kugeza ku murongo wa 2 nyanyagiza imbuto yawe ku mazi kuko igihe n'igisohora uzayibona hashize iminsi myinshi ubigabanye barindwi ndetse n'umunani kuko utazi ibyago bizatera ku isi ibyo ari byo amen uradusubiremo nyanyagiza imbuto yawe ku mazi kuko igihe n'igisohora uzayibona hashize iminsi myinshi ubigabanye barindwi ndetse n'umunani kuko utazi ibyago bizatera ku isi ibyo ari byo amen jette ton pain sur la face des eaux car avec le temps tu le retrouveras. C'est vraiment un boulot à mbere. Nyanyagiza imbuto yawe ku mazi kuko igihe n'igisohora uzayibona hashize iminsi myinshi. Donnez-en une part à 7 et même à 8 car tu ne sais pas quel malheur peut arriver sur la terre. Ubigabanye barindwi ndetse n'umunani kuko utazi ibyago bizatera ku isi ibyo ari byo amen nushaka kumenya ijambo uri butahane kuko ni kenshi amagambo 10,000 dutahana rimwe cyangwa zero n'iri jambo car tu ne sais pas subasubiremo kuko utazi ibyago bizatera ku isi ibyo ari byo amen kutabizi kubera kutabizi kubera kutabizi iri jambo nurisurinye niryo jambo nyamukuru iyi niyo rema y'Imana kuko utazi kuki utazi biroroshye gisubizo kiroroshye amen uyu muntu yanyagije umutsima we ku mazi ararakora iki arahita yibona kukanya biragenda gute avec le temps hano umwuka wera araravuga future araravuga ejo hazaza nta n'umwe abizi na niyo makosa abana b'abantu mateka yabo bagiye bakora kuko bo bashingira ku byo barimo ku byo babona ku byo bashobora kumva ku
kubyashobora gusingira iri table là-dessus pour le futur none bakubaka future yawo bikurikije kubyo babona kubyo bagezemo hanyuma kuko future ejo hazaza hahishwe mu mana ntihahishwe mu bapfumu ntihahishwe muri satani hahishwe mu mana kubahishwe mu mana rero kenshi mu mateka y'abantu ibyo bategaga si ibyo babona voilà pourquoi l'histoire humaine n'a été qu'un échec. Niyo mpamvu amateka y'uko umuntu yabaye échec. Na urabibona? Urabibona? Cyangwa ni réussite? Iyo rero ry'amateka turimo abantu, iyi ni succès. C'est du succès? C'est un échec, fiasco. Ni feria kubera iki kubera ko twebwe abantu bene Adam tumenya le passé byashize kuko twayibayemo tukanamenya n'ibyo tugezemo ubunona ibyo rero iyo tubyubatseho ibyiringiro byacu Jejo hazaza tuba twishuka na nibyo Imana ikomeza kuvuga mu migani birashoboka ko ufite imigambi yawe n'utugambi ariko imigambi ufite n'utugambi bishingiye kubyuzi kubyo ushoboye kumva ibyo utazi ibyo tumva ntabwo wabishingiraho planifia ariko se ninde afite maîtrise ya futur ninde afite ububasha kuri ejo hazaza mumushakishe ku isi yose twavuze imigani makumyabiri twavuze imigani si imigani twavuze se twavuze imigani makumyabiri na karindwi umurongo wa mbere iri jambo twarigarijeho kenshi n'uburiragarutse ntukiratane ibyejo kuko utazi icyo uwo munsi uzacyana amen ne te vante pas du lendemain car tu ne sais pas ce que un jour peut enfanter kubera iki imana ivuze ngo ntitukiratane ibyejo kuba ku byejo ntabwo turabigeramo ngo tubigire ibya byacu ariko malheureusement harabira ati byejo Imana ibita bapfapfa ubwabo ntibazi ko bazaba bahari icya kabiri ntibazi ko n'ibyo biratana bizaba bihari rero ibita bibyara ubupfa ubupfapfa kubera iki batubwiye ngo car tu ne sais pas nyanyagiza iki c'est pas en Kinyarwanda qu'est-ce qu'on a dit là jette ton pain sur la face des eaux babuziki Ecclésiaste 11:1 jette ton pain sur la face des eaux nyanyagiza imbuto arango ni imbuto jette ton pain sur la face des eaux car avec le temps tu le retrouveras nyanyagiza imbuto yawe kumazi kukugiye n'igisohora uzayibona hashize iminsi myinshi uvuga ngo hano umwuka wera aratubwira yuko tudashobora kumenya ibyejo uko bizaba bimeze niyo mpamvu dukwiye gukora byiza umwanya wose mu buryo bwose amen mu gihe dufite
uzi dukwiye kubiba ibyiza kuko nago tuzi nibihe bizahira bizaduhira ejo naguzi ibiza guhira ejo byari byo ayibise nimbari imbuto nimbari hano bavuga mugati ngo kuko utabizi parce que le temps umwanya mubijyanye na future bijyanye n'ejo hazaza birahishwe nta muntu ubizi numwe hanyuma donnez-en une part à 7 et même à 8 ubigabanye barindwi ndetse n'umunani car tu ne sais pas quel malheur peut arriver sur la terre kuko utazi ibyago bizatera ku isi ibyari byo hano toujours n'igitekerezo cy'uko ukwiye kuba umunyabwenge amen yaba mu gukora ibyiza kuri byiza n'ubushobozi bwose ufite kuri twege abantu b'Imana dukora imirimo yo gukiranuka mu gihe tugifite uburyo hanyuma ibintu byose dukora ntago tuzi ejo nibihe bizakunda nikiye kizabyara iki nta numwe abizi n'Imana uvuga ngo umukiranutsi niwe hano abwirwa ko atakwiye kubaho muri present ahubwo akwiye kubaho abiba ku bw'ejo hazaza abibira muri wa wundi ejo hazaza hahishwemo no kubiba mu mwami Yesu kuko ni muri we hahishwe ejo hazaza ya buri kintu cyose ya jambo rero kuko ntawubizi personne nta muntu numwe w'umunyabwenge na satani umutware w'isi n'abadayimoni be n'abapfumu be n'abakonikoni nta numwe abize ejo ibitegereje abantu kiretse Imana ubwayo nyiri ibihe byose El Olam niyo izi buri kintu cyose ikamenya iherezo rya buri kintu kitaranatangira ni muri yo rero tukwiye guhagarara ni muri yo tukwiye gukorera ni muri yo tukwiye gukora imirimo yacu amen kuko niho hahishwe ejo ya buri kintu cyose kubera ko rero tutazi ejo hazaza rero biradusaba gutekereza cyane kubera iki kubera isi aho igeze ntabwo dukwiye kongera gutekereza nka kera dukwiye kongereza gukora nka kera dukwiye kongereza kureba ibintu nka kera kuko uzishuka cyane mu gihe cy'umuntu witwa Mordekayi na Ester ubwoko bw'Imana bwari bugeze mu kaga hari umuntu satani yari yubatsemo kubarimbura itwa Amani umwagagi yari yapanze kwica abayuda bose Mordekayi arabimenya yambara amagunira yakoraga ku marembo y'ubwami isigivu agenda mu bahose avuga ku ishyano riguye amakuru agera kuri Esther nawe yari umuyuda kazi nubwo yari umwamikazi hanyuma Esther atuma abaza kubaza Mordekayi ibyo ari byo ku Mordekayi yari ankowe nyirarume noneho Mordekayi arababwira ibyo babwira Esther Esther arasubiza Mordekayi ati hari iteko rimbuza guseruka imbere y'umwami kugira ngo mvugire ubwoko bw'abayuda Mordekayi amaze kubyumva dore uko yamushubije Esther 4:14 iri jambo ryabaye celebre
ni jambo rizwi cyane kuko ni wicecekera rwose muri iki gihe nta kizabuza abayuda gutabarwa bakoroherwa biturutse ku bandi ariko wowe n'ab'inzu ya so bazarimbuka ahari ngo icyakwimitse ngo umwamikazi ni ukugira ngo ugire akamaro mu gihe gisa n'iki amen amen aya magambo Mordekayi niwitegereza neza uraza kubona igihe kintu yatumye kuri Esther amubwira ati wowe niwicecekera mu gihe nk'iki gutabarwa agakiza k'abayuda karaza guturuka ahandi nukurikira igisubizo cya Mordekayi ntabwo harimo ngo wenda agakiza k'abayuda no gutabarwa kwabo bizaza yavuze nk'umugabo afite muri we gihamya amen car si titote maintenant tujyane kuko ni wicecekera rwose muri iki gihe le secours et la délivrance surgiront d'autre part pour les juifs nta kizabuza abayuda gutabarwa bakoroherwa biturutse ku bandi nta kizabuza amen ese bihuriye na za mbuto twavuze turo turavuga ko ejo ibishobora kuba nta n'umubizi n'Imana ubwayo amen ariko ku muntu w'Imana ari mu mana akorera mu mana avugira mu mana azi uko ejo hazaza nubwo ihishwe mu maso he kubera ko ihishwe mu mana kandi Imana ariyo ifite ububasha kuri yo we abazi ko byanga bikunda byose bizafatanyiza hamwe kuzanira ibyiza kubakunda Imana Abaroma 8:28 kandi tuzi yuko kubakunda Imana byose bifatanyiriza hamwe kubazanira ibyiza ari bo bahamagawe nk'uko yabigambiriye amen amen nous savons du reste que toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu et de ceux qui sont appelés selon son dessein toutes choses concourent nous voyons ngo ibintu byose ejo hazaza uko hazabasa kose ngo ibintu byose bizahurizwa hamwe kugira ngo biviremo abantu b'Imana gakiza no gutabarwa byose bifataniriza hamwe kugira gute kuzanira ibyiza abakunda Imana abo yahamagaye nk'uko yabigambiriye Mordekayi ari imbere y'ikibazo gikomeye ni ukuvuga ngo ntabwo ari ibintu byo gushidikanya cyangwa kwibaza yuko birashoboka ko bazatsembwa ibintu byose byapanzwe Hamani yahawe favor n'umwami n'amafaranga yatanzwe n'ibindi byose asiyeshi kwa mwikorwa ya genocide y'Abayuda Esther aravuga ati hari iteko ry'Abamedi ridakuka rinyemerera ko naseruka imbere y'umwami mvuganire ubwoko bwanjye Mordekayi aravuga ati niwicecekera mu gihe nk'iki ntakabuza Abayuda bazatabarwa amen relief and deliverance gutabarwa amen by'Abayuda bizaturukaho
ariko nibaze ko we ninzu yasomuza rokoka niki kintu Mordekayi yarafite ngo avuge ibyo yarazi ko ibiba byose uko bingana ubwo ko kw'Imana kubirimo kubiyobore kandi kubiyobora kuneza y'ubwoko bwayo nibaze ko hari kindi Mordekayi cyamutumye avuga ibyo yarazi Imana yarazi n'imikorere yayo yarazi umutima w'Imana amen ntabwo ari ubwa mbere si ubwa nyuma aho abantu b'Imana bageraga mu bihe nk'ibi turimo sinzi ko bizi ibyo turimo ntabwo ari ubwa mbere kandi si ubwa nyuma abantu b'Imana bageze mu bihe nk'ibi turimo aho abantu bafite ubushishozi babona ko isigeze ahantu aho ikintu cyose gishoboka turi hano ku munsi wa mbere w'umwaka umunsi wa mbere w'umwaka ku isi watangiranye n'umutingito ukomeye mu Buyapani kandi murabizi ku munsi utangira he mucyo cyubya sibizuba rirasirase mbere yuko twebwe tugira bonane hano uwo bamaze kujyamo nuvuga ngo uyu mwaka signature yawo watangiranye n'umutingito ukomeye muri Japan muri Japan mwabyumvise bifite icyo bivuga kuko utatangiriye ahandi ugatangira aho umunsi utangira bira bifite icyo bisobanura mu mwuka nuvuga ngo bonane yisi ayitangirira yatangiranye n'umutingito ufite imbaraga n'ubukana mwari kuri iki cyangwa naguwaruzi aho uhuriye na bonane yo ku isi hariya ni izuba rirasira nivuga ngo hariya rirasira batangiranye umunsi mushya umwaka mushya na umutingito bivuga iki rero d'ailleurs kubera iki Yesu ibimenyetso by'igihe by'ibihe byugarukwa kwe abihuza n'imyivumbagatanyo y'isi ndavuga nature simvuga abantu ndavuga nature kubera iki twaje kwisengera ku cyumweru Burundi ngo ni kwa Mungu taje kwisengera nago murabitekereza ibyo munkurikire kurikira itariki ya mbere umwaka mushya 2024 aho umunsi w'isi utangirira uce by'Ubuyapani babita le soleil levant hariya niho umunsi utangirira umunsi wa mbere w'umwaka mushya 2024 watangiranye n'umutingito mumbariki ntabwo muratekereza ibyo kuki utatangiye muri New York Paris sinzi hariho Abidjan kuki watangiye ari yani revelation mes frères et sœurs nuvuga ngo n'umwaka udasanzwe mu mateka amen watangira na signature ikomeye aje kubabaza isomye Yesu avuga ibimenyetso kuza kwe amen harimo ibijyanye n'ibyaremwe kwivumba gatanya imyuzure imitingito imiyaga itigeze kubaho ubu nibyo biro biravugwa ku isi ariko umwaka watangiranye na earthquake séisme ikomeye cyane ku gipimo cya rushita kubera iki Yesu abiriya
Hein? Pourquoi est-ce que Jésus lit la fin des temps avec des séismes, des cataclysmes naturels, des désastres naturels? Je ne sais pas si vous avez dit ça. Ah oui, kugaruka kwa Yesu Kristo guhindura byose bishya. Abyumvise. Bivugwa mu yakozuri rumwa ibice bitatu. Eh? Ngo ijuru kwiye kumwakira kugezaho byose bizahindurwa bishya. Ugarukwa kwe. Amen. Hallelujah. Nabwo gusa kubanzirizwa n'impinduka mu bantu n'imiterere yabo kuzana n'impinduka mu miterere y'ibintu. Aho hazaba da phénomène zikomeye. La nature, contrairement à Bibo Descartes, a vous dit l'homme, avec l'avancée technologique de la science, va maîtriser la nature. Il s'est trompé, s'est planté. Nico Descartes a avoué, avec le développement de la technologie, de la science, l'homme va maîtriser la nature. On y Descartes, René Descartes, en France. Est-ce que vraiment, aujourd'hui, nous parvenons à dompter la nature? Est-ce vous, il vient de me trouver fâché. Vira tout vous mou. Kana. Toutes les technologies. C'est bien. Haribu Makao Haribu, bimene kanichako mitingi tuzaba. Ibyo byuma byarahumye. Niba dufite impano yo gusengera impumyi. Ibyuma byarahumye. Nta bantu barusha abayapani kugira ibyuma byo kumenya imitingi twiza, ariko baratungurwa. Kubera iki? Kuko ibi ntabwo ari phénomène naturel gusa. Ce sont des phénomènes spirituels. Lorsque Dieu entre en jeu, la technologie fléchit. Imana yinjiye gukora technologie na science birapfukama kuko ni rurema kandi biramuzi. Hallelujah. Kini gihe cyiza cyo kuba ufite muri we ijuri kubwira ngo mu ijuru baranzi. Sinzi ahubwo umuntu ari mu isi uyu munsi adafite ibyo byiringiro ko hari ikindi yiteza atari ibyo mu isi. Sinzi ibyo ari byo. Sinzi na pete hayikura. Franchement. Ero umva ibintu byose ubona ku isi, sibyo? Nimba nta byiringiro rufite wowe. Ntabwo ubwoye. Sibyo se? Simbona umuntu araho ngo afite agafaranga, none ngo aragenda nyine ngo arashinga agashingura. Sinzi ibyo aribyo. Il est malade. Quand vous avez dit que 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 vous avez dit. Coucou, ça fait partie aussi des prophéties. Ariko kutabimenya nabyo wenda ni byiza. Kajya wirira izo dodo zawe bikaza kugwaho utazaho biva. Ikamba bwiye kimwe. Hari umuntu umwe yari afite umurimo utoroshye. Urazi uwo murimo wariwo? Murazi yo murimo wariho yafite murimo wo kwicara akabumbura ibitabo hanyuma akandika ibyo Imana iravuga.
Imana yo mu ijuru yakuremye. Amen. Ikavugira mu kanwa ka Yeremiya. Uwo mugabo witwaga Baruki. Umva Baruki uko Uwiteka avuze. Tukandika. Niba ngo umwuka wera akora muri Yeremiya, akora kuri Baruki. Arandika. Kubera ibyaha by'ubwoko, nzagurutsa ishyanga mutigeze kumenya ururimi. Rizava kure nka serwakira, nizababarira umusaza n'umukecuru n'impinja. Yatsemba ubwoko kandi umurwa wabyubise uzanyagwa. Yarangiza kwandika amapaji y'uwo munsi, yataga nyuma akajya kurya. Wese ari hehe? Ari muri icyo gihugu ibyago biri bugweho. Yarataha akaryama. Si ibyo ndimo munababwira, ntimukabimenye muri le dodo muryamire. Ni uvuga ngo il n'avait plus d'appétit. Tuza kwibona ejo akagaruka. Baruki, andika igitabo cya Yeremiya dufite ni Baruki wacyanditse. Arandika ibyago bizatera. Uko niko agenda akarira, ijoro akarira, akaba mu gahinda. Hanyuma rimwe rero afashe ikaramu, uwo munsi rero byari ibindi. Murankurikira? Aravuga ngo Baruki, none utega amatwi ni wowe. Baruki yarahinda imishyitsi. Uravuga uti ngo nta gahinda gusa, nta marira gusa, umutima wanjye ibyo mbwirwa kwandika byarawushenguye, hiki n'ibiki? Aravuga ati umva Baruki, ibyago wanditse bizaba, ijambo ryose navuze rizasozwa, ariko wowe Baruki, aho uzajya hose hagati y'ibyo byago nzakurokora. Nashaka nimwumve ibi bintu nk'ibyo mu gihe cya Baruki. Ndiyo nababwira ibintu biriho kandi bigira bibe. Kadusome Yeremiya 45:1-2, tugeze kuri 5. Kurikira. Uyu munsi Imana irashaka ngo wite Baruki, kuko ba Baruki abo ni bo ya future twavuze, ya minsi iri imbere tutazi bihatse, ni minsi ba Baruki gusa ni bo bafite kiza bitega. Ijambo umuhanuzi Yeremiya yabwiye Baruki mwene Neriya igihe yandikaga ayo magambo mu gitabo yandikishijwe na Yeremiya, umwaka wa 4 wa Yehoyakimu mwene Yosiya umwami w'Ubuyuda. Ati uku ni ko Uwiteka Imana ya Isirayeli kubwira Baruki we, iti waravuze uti yewe mbonye ishyano, kuko Uwiteka yanyongereye agahinda ku mubabaro wanjye, ndembejwe no kuganya simbona uko nduhuka. Ukaba ariko uzamubwira uti uku ni ko Uwiteka avuga ngo dore icyo nubatse ngiye kugisenya, n'icyo nateye nk'insina ngiye kukirandura, ndetse no mu gihugu cyose. Mbese nawe urishakira ibikomeye? Ntukabishake, kuko ngiye guteza abantu bose ibyago, ariko ubugingo bwawe nzagutabarurira aho uzajya hose, niko Uwiteka avuga. Amen. Amen. Kurikira, ongera usome tumve. Ijambo umuhanuzi Yeremiya yabwiye Baruki mwene Neriya
igiye yandikaga ayo magambo mu gitabo yandikishijwe na Yeremiya mu mwaka wa kane wa Yehoyakimu mwene Yosiya umwami w'u Buyuda atuku niko Uwiteka Imana ya Isirayeli twese uku niko barukiwe barukiwe gadukurikire dusome waravuze uti yewe mbonye ishyano kuko Uwiteka yanyongereye agahinda ku mubabaro wanjye ndembejwe no kuganya simbona uko nduhuka uko bariko uzamubwira utuku niko Uwiteka avuga ngo dore icyo nubatse ngiye kugisenya nicyo nateye nk'insina ngiye kukirandura ndetse no mu gihugu cyose mbese nawe urishakira ibikomeye ntukabishake kuko ngiye guteza abantu bose ibyago ariko ubugingo bwawe nzabugutabarurira aho uzajya hose niko Uwiteka avuga amen. Ainsi parle l'Éternel, le Dieu d'Israël, sur toi, Baruch. Jambo muhano Jeremia yabwiye Baruch mwene Neriya. Tu dis malheur à moi car l'Éternel ajoute le chagrin à ma douleur. Ukuni kuwiteka Imana y'Isirayeli kubwira Baruch we iti waravuze uti yewe mbonye ishyano kuko Uwiteka yanyongereye agahinda. Je m'épuise en soupirant et je ne trouve point de repos. Ndebejwe no kuganya simbona uko nduhuka. Parce que l'Éternel annonce des calamités, des malheurs. Dis-lui ainsi par l'Éternel, voici ce que j'ai bâti, je le détruirai. Ça veut dire Israël, ça veut dire Juda, ça veut dire Jérusalem. Ce que j'ai planté, je l'arracherai. Sans voir tout ce pays. Ndese no mu gihugu cyose. Et toi, rechercheras-tu de grandes choses? Mbese nawe urishakira ibikomeye. Aya magambo nago yoroshye kuyakira. Nari ku munyabwenge yakira abishatse. Inirema. Amen. Ngo kigiye ngo cyo kwishakira ibikomeye. Et toi, rechercheras-tu de grandes choses? Ne le recherche pas. Ntukabishake. Kuko maze kumva ibyo navuze bizaba. Wayibise. Car voici, je vais faire venir le malheur sur toute chair. Kuko ngiye gutesa abantu bose ibyago. Dit l'Éternel. Et je te donnerai ta vie pour butin. Ariko ubugingo bwawe nzabugutabarurira aho uzajya hose. Dans tous les lieux où tu iras. Aho uzajya hose niko Uwiteka avuga. Imana imenyekanisha ukuzaza kwa Babuloni gutsemba i Buyuda gutera i Buyuda abatishwe bajyanwa ari imbohe bakamara imyaka 70 baruka ibintu byose byabaye i Yerusalemu ku Bayuda byose yarabyanditse sous la dictée de Jérémie. Jérémie, yarakanwa k'Imana, Baruki aba secrétaire, akandika iby'Imana inyuza muri Jérémie. Byose byarabaye, kandi Baruki na Jérémie babibayemo. Babaye mu byo bahanuye. Baruki yabaye mu byo yanditse. Ariko Imana iramubwira ngo kuzaho bizaza. Ndetse Imana ibwira Yeremiya ngo nukongere no gusengera ubwoko ngo sinzakumva ariko Imana igeraho ihagarika wayumvise icyashobora gufreshisha ubushake bwayo ngo Yeremiya ntukomeze gusengera ubwoko kuko ibyo namaze ibyo navuze byose namaze kudesida ko biri bube ibyo byarabaye rero mu mateka turabyiga mu mashuri amen mwaka 587 imbere ya Kristo byarabaye Babuloni iratera baratsinda Buyuda abantu barapfa inzara iki abarokotse batwagwa ari imbohe ibyo byarabaye
ariko imana ibwira bakuki amen kubera yuko yakiranukiye kubera yuko yanizeye ibyo yavuze imana ngo izamurinda muri ibyo byago izamurinda azajya hose bibiliya nitubwira ibya baruki inyuma ariko imana yaramurinze certainement kuko imana ntago ibeshya amen Alléluia. None rero bene data. Nkuko nabivuze cyari mu minsi ya mbere y'umwaka wa 2024. Ariko ibintu biro biraba kwisi muri minsi mike kuva kuri bonane ibintu biteye ubwoba. La nature se déchaîne. Les forces de la nature se déchaînent. Nvuga ngo ibyaremwe biro birivumba gatanya. Birabizi ko ari ikintu kigira ko kibe. Amen. Alléluia. Alléluia. Wena ngufashe gato ubyumve. Ko ari gishobora kwibaza ngo ni ibintu bivugwa gusa. Umviriza. Tusanzwe dufite intambara ya Ukraine. Yose n'umukecuru ntabizi. Wari ya ingororero. Tusanzwe twaninjye mu ntambara ya Israel. Yararangiye. Ubu rero hinjiye ini ntambara kuri Canal de Suez hari umuyoboro unyuramo hafi 80% y'ibicuruzwa amato n'amato ava mu bice bya Aziya kanyara hari hafi ya Afrika kagera mu burasirazuba no kuvuga ngo hari ahantu hanyura traffic ikomeye cyane yisi mwabyumvise ni haruguru ya Afrika hafi y'inyanja Mediterane mwabyumvise uyu mwanya mbabwira hari ingabo za Yemen abanitwa ba uti bararasa buri mato yose afite intego cyangwa afite agaragaza inyungu z'abanyamerika nabere banyaburaye hariya vuga ngo hariya ahantu rero hafunze ingaruka ni yihe kandi bafite equipment moderne n'amagere ma drone birabyariki crise kuri ekonomi itarishinze nago mvuga ibizaba ndavuga ibiriho biraba uyu mwanya ndiyo ndavuga Korea ya Majyaruguru wabyumvise intwaro uyu munsi Urusiya bwashigishije ejo bundi ibitero nk'imvura muri mu migi ya Ukraine basanze ko ari intwaro bahawe na Korea ya Majyaruguru nizo Burusiya bwarashije Ukraine ubu haruri hano bangu ariko se ngo bibanze birindire ngo bimaze zaruri ibigori byanjye sinzi ko biri burindire yigi mana igiture bigabwe ngo mbega baswa aho kiza amagara yabo Korea ya Majyaruguru ishora kwinjiza isi mu ntambara y'ibihugu byo ku isi babyumvise ibisimvuga ibizaba birobira biraba tension iri hariya gati ya Korea ya Majyaruguru Korea Majyepfo na Amerika dukomeze uyu mwana ndiyo ndababwira igice cyose bita Moyen Orient Middle East biriya bihugu byose by'Abarabu birimo Israeli hariya byose hari umuriro niyo mpamvu Blinken ministre secretaire d'état America nka ministre des étrangères yongeye gusubira inshuro ya kangahe hariya atabaza ba Erdogan ba Turukiya ngo bari ukuntu bazimya umuriro aha rero sinaje kubabwira Taiwan nayo
Iran igeza aho noneho igera ku ntwaro za kirimbuzi. Iran. Bayumvise? Iran. Intwaro za kirimbuzi. Iran. Irimo umwuka wa mare wa Maleki. Mwarabyibagiwe. Iran. Amatora muri Amerika isi yategereje n'ibibazo byinshi cyane kuko biri muri tableau prophétique ikomeye. Afurika yo ndayiretse ko musanzwe muzi ibyayo. Mwabyumvise? None rero mu kurangiza nashaka kubabwira yuko nimba Yesu yaravuze ko azagaruka, azagaruka koko. Kandi nimba azagaruka, azagaruka uko Bibiliya yamuvuze. Azabanza twarito rero, hanyuma ibikurikira bikurikire. Agarukane n'abera guhindura byose ku bishya. Amen. Hallelujah. Na niyo mpamvu twatangiye n'ijambo rivuga ngo kuba tutazi ejo icyo ihatse byakaduteye gutunga imitima y'ubwenge kugira ngo mu gihe turimo aricyo twita présent yacu. Amen. Tubashe kuba mu Mana koko, tubashe gukorera muri yo, tubashe kubiba muri yo, tubashe kuvugira muri yo. Ibiri hanze y'Imana ejo ntubitegemo umusaruro. Bwira mwiza ati ibiri hanze y'Imana ntubitegemo umusaruro. Iyo mvuze umusaruro mu bicyari cyo mwiza kuko umusaruro uzaza. Ndio ndavuga umusaruro mwiza. Baruki yabaye mu bikomeye ariko yarafite isezerano. Iyo ndi ryamubeshejeho. Ese wowe ufite isezerano iyo urebye ejo hazaza hawe ufite isezerano uhagazeho. Uriringira iki? Hein? Qu'est-ce qui fait ta confiance pour demain? Niki wowe uhagaze wowe kikwizeza ejo hazaza. Kuza uraseka. Niki? Inka zawe, amafarashi yawe, imirima yawe ni biki? Niki wowe uyu munsi wahagararaho hanyuma ukareba ejo hazaza useka? Niki? Nothing. Hanze yo kurera Imana, hanze ukiranukira Imana, hanze yo kubeshwaho n'ijambo ry'Imana, hanze yo kubeshwaho n'amasezerano y'Imana, nta na kimwe cyakwiringiza. Imana ishimwe ko dufite ijambo ry'Imana. Na ubundi tuba tugowe nk'abandi. Urazi kureba future ukaba udafite ikishobora kukurasira. Ibi ndio ndababwira mwe muri hano. Nta n'umwe ku isi, nta mwana w'umuntu n'umwe afite igisubizo. Wagize? Uza kwizeza ikintu na kimwe cy'ejo hazaza muri iyi si azaba kubeshya. Nta n'umwe. Ijambo ry'Imana ryonyine ryitwa Bibiliya niryo rifite icyo ryizeza abantu. Kubera iki? C'est une parole qui a fait ses preuves. Ni jambo amateka atigeze anyomoza. Ibyo Imana yavuze byose niko byabaye. Ariko se
abantu bariteguye nkuko byakabaye bakabaye bitegura je ne crois pas murabizi hamwe ni na realite hamwe nibyo abantu babona c'est indéniable n'indi se yabihakana wese wahakana ko intambara y'Ukraine itari ubwo se wahakana yuko Israel itari mu ntambara ubwo se wahakana yuko iri ya canal de Suez ubu ibaye dangereux ubwo se wahakana yuko Corée du Nord ari kibazo gikomeye cyane threat uyu munsi wayuvise mu rwego rw'isi amahoro y'isi ubwo se wahakana yuko mutingito atari wo eh watangiranye n'umwa n'umwaka ubwo se wahakana ibiro biraba uyu munsi ntubabihakana ariko se abantu hari cyo bibabwira baribaza ngo l'histoire est cyclique ngo mateka ngo ngo arisubiranamo mais il se trompe il ne faut que répéter comme des kasuku Karl Marx ni wavuze ngo l'histoire ne se répète jamais lorsqu'elle semble se répéter elle ne fait que bégayer ngo mateka ntago ajya yisubiramo ngo nukubeshya ngo nige ashaka kwisubiramo agira gute voilà elle ne se répète jamais parce que la Bible dit que l'histoire est linéaire elle n'est pas cyclique afitaho aga ahagana uza kubira ngo ngo amateka yisubiyemo ni gasuku nizagasuku ngo tini zagasuku ntago amateka yisubiramo ari waraba kuri point A agana kuri point Z ese mwibaza yuko uko bukeye uko bwije tutero turegera iby'Imana yavuze eh none ngaruka bifite ni iki que décision ufata nizi ngamba wafashe uyu mwaka turi tariki zingahe Albert Einstein yaravuze ngo umupfapfa niwe yifu niwe yitega impinduka mu gihe gikora bya bindi none kuva itariki imwe guze n'umunsi nibiki wakoze binyuranye n'ibyo wakoraga umupfapfa niwe yitega impinduka mu gihe gikora bya bindi wowe uritega impinduka imbere y'Imana koma des mêmes bêtises, des mêmes paroles de coq à l'âne. Amagambo adafite umutwe n'amaguru. Ni iki wakoze uyu mwaka uvuga ngo niteze impinduka imbere y'Imana yanjye. Ça n'a problème. Ngi rero nkubwire rero iby'Imana irakora. Sibyo? Kuko byo ntago babisoma mu makuru. Amen. Ibi nibyo irakora. Abazakubwira ibinyuranye bazakubeshya. Ingoma za kabiri 16:9 ibi niby'Imana iriho irakora kandi amaso y'Uwiteka ahuta kureba isi yose impande zose kugira ngo yerekane ko ari umunyamaboko wo kurengera abafite imitima imutunganiye mu byo wakoze ibyo ubibayeho umupfu uhereye none uzajya ubona intambara amen car l'Éternel étend ses regards sur toute la terre kandi amaso y'Uwiteka ahuta kureba isi yose impande zose. Uvuga ngo uyu mwanya amaso y'Uwiteka ari aragenda ku isi yose. Uhereye iburasirazuba kagira iburengerazuba ikusi ni kasikazi. Amaso y'Uwiteka ari aragenda ku isi yose akora iki? Umviriza? Pour soutenir ceux dont le cœur est tout entier à lui. Kugira ngo yerekane ko ari umunyamaboko wo kurengera afite imitima umutunganiye aya ni amagambo umuhanuzi yabwiye umwami Asa ariko uyu munsi nibyo Imana irakora mu gihe isi iriraba mu bihe byayo bya nyuma mbere y'uko umwami agaruka amaso y'Uwiteka ari arareba igihugu kindi abo bose bafite imitima imutunganiye kugira ngo Imana izabakorere ibyo yakoreye Baruki. Kurikira. Kandi amaso y'Uwiteka iyi segonde ndiyo ndavuga amaso y'Uwiteka ariho aragenda ahera iburasirazuba kagenda kugera iburengerazuba ikusi ni kasikazi areba ngo buri gihugu buri gace k'isi abafite imitima imeze gute imutunganiye agire gute iyi France ngo afin de le soutenir
kurango imana kurengera ibakomeze ibarengere ejo hazaza izabarengere amen amaso iteka aragenda gukindi ashakisha wose afite imitima imutunganiye ha kugira ngo ibakomeze izabarengere ejo hazaza amen Les yeux de l'Éternel, car l'Éternel étend ses regards sur toute la terre pour soutenir ceux qui ont le cœur, ceux dont le cœur est tout entier à lui. Quand ma soyouiteka ahuta kureba isi yose impande zose kugira ngo yerekane ko ari umunyamaboko wo kurengera abafite imitima imutunganiye. Amen. Amen. None muvandi muri hano umutima wawe urerekeza hehe uyu mwanya umutima wawe uyu mwaka werekeje he umutima wawe uyu mwaka wafashe izihe ngamba ki umutima wawe uyu mwaka utumbiriye nde umutima wawe uyu mwaka urarekira ibiki kuko amaso y'Uwiteka ari waragenda ku isi yose kurusha uko umucyo uvuduka kugira ngo buri gihugu buri gace kisi imana ireba abantu bafite imitima iri urayishaka haleluya imitima isonze y'imana imitima isonze gukiranukira imana imitima isonze kumenya imana imitima ifite inzara n'inyota byo gukiranuka imitima ishaka gukora iby'imana ishaka ngo imana ngo amaso yawe aragenda ashakashaka ha ni nka mukecuru yatakaje yatakaje igiceri cye none ufata akamurika Imana iramurika muri si umwijima ireba imitima irashaka imana imitima itunganiye imana haleluya kugira ngo imana yikomeze mbere na mbere mvuge muti yikomeze kubera ko Imana ikwiye kwikomeza kubera ibiri imbere Imana ikomeze hanyuma ejo hazaza hahishwe muri yo n'ibiteye ubwoba byabyo Imana izabarengere Imana izabarokore Imana izabarwanirire Imana izaseruke mu buzima bwabo none umutima wawe uyu munsi urerekeza he umutima wawe uri he ese Imana irawubona mu mitima iriho irashaka Imana gushaka Imana no kuba mu idini biratandukanye idini ntayo ihuriye n'umutima umutima w'umuntu n'idini ntawo bihuriye kandi mumenye umutima w'umuntu niho ubugingo bwe bududubiza ibyo ufite byose ni umutima wawe umutima mubi ubuzima bubi kuko umutima niyo tabaza None Imana irashaka imitima y'abantu bariho barayishaka bariho barayitekerezaho bariho baratekereza ku ijambo yavuze bariho barashaka gukora ubushake bw'Imana bariho barashaka kunezeza Imana ngo amaso y'Uwiteka ari arashaka bene iyo mitima kugira ngo Imana ibakomeze kubera iki bakomeza kubera ibihe bikomeye biri imbere ibyo biri imbere ubwenge bw'abantu ntabwo buzavana mu bibazo arantu bari ngo baratira abantu ubwoba iyo ni satani wabeshya ko ntabwo Yeremiya nubwo yari guceceka ntabwo byari kubuza ko Nebukadinezari ahaguruka nubwo umwami yari guceceka
ngo Yerusalemu izagotwa n'abanzi. Ingoro ntabwo yasigara getse kurindi, nubwo yari guceceka ntibyari kubuza ko Tito, komanda w'ingabo z'Abaroma, ahaguruka. Nukubwira ngo aragoteye ubwoba, ntabwo azabuza ko biba, ari we azabibona nawe uzabibona. Ahubwo hahirwa abumva icyo ijambo ry'Umwami Imana rivuga. Nimba ukunda ubugingo bwawe, ubutumwa ubwumve kabiri. Hageze yuko Imana ikubara mu bantu bafite imitima itunganiye, imitima ishaka Imana, imitima ishaka gukora ibyo Imana ishaka, kuko nta n'umwe mu bana b'abantu azahagarika ibyo Imana yavuze. Byose bizaba uko yabivuze, kuko ntabwo ubushobozi ufitwe n'abantu. Dore Nawomi ariyo mwishyiriyeho abana b'abantu yanananiwe. Babyumvise abakuru benshi b'ibihugu by'isi baravuga ngo Oni ntacyo iki ikivuze, ni isogo ishaje, bayigire gute bayikureho. None nimba Oni yananiwe, uzatabaza nde? Yo anko, nimba Oni byayinaniwe, uzatabaza nde? L'instance suprême ku isi yitwa ONU. Babyumvise? Ni supranational. ONU iri hejuru y'ibihugu, yamaze kuba obsolete, yamaze kuba chiffon. N'umukuru wayo ubwe Antony ubwo aravuga ati ntacyo tukimaze. Sijye mbivuze, niko yavuze ngo ntacyo bije muri mwe ngo nimusezerere nigire mu zabukuru, kuko ndiyo ndayobora ikintu ntacyo kikimaze. Hanyuma se ninde uza kukubwira ngo ibyo by'Imana ngo nibiki, ngo mubireke ngo nibiki, ngo biratera abantu ubwoba? Abo biratera ubwoba, ubaza ko murusha Satani ubwenge. Satani azababwira ngo biratera ubwoba, ariko ntabwo Satani ashidikanya ko bitazaba, kuko ijambo ry'Imana rizasohozwa. Nimba Yesu yaravuze ngo babiri bazaba bari mu buriri rumwe, umwe azajya ngo undi asigare, babiri bazaba bari barasya ku rushyo rumwe, umwe azajya ngo undi asigare, babiri bazaba bari barahinga mu murima, umwe azajya ngo undi asigare, niko bizaba. Ntawe uzabihindura. Isirayeli iyi mumva, hari igihe bavuze ngo ntizongera kubaho. Ibitabo birandikwa, abateologiens libéraux bakomeye, cyane cyane muri Eglise Catholique Romaine, ndetse na Eglise Protestante imaze kuba un peu libérale, baravuga bati ibi byose bisigaye muri Bibiliya tubishyire ku itorero, ko Israel ya l'Israel biblique ntizongera kubaho. Amatoni n'amatoni y'ibitabo arandikwa, abantu b'inditi. Israel ahari ntihari? None tuvuge iki? Tuvuge iki? Ese igihe bayivugaga siko byabonekaga? None ninde wayigaruye? Ninde wayigaruye? Yerusalemu izagaruka mu maboko ya Isirayeli. Iri mu maboko ya nde? Wayibise? Abrahamu espera contre toute espérance. Abrahamu yiringiye ibitari kwiringirwa, kuko yazi ko Imana yivuze. Amen. Nibitakwiringirwa biriringirwa. Yego umubiri wanjye urashaje, yego sinshoboye kubyara, yego Sara arashaje, ariko yavuze. Ubwenge bwanjye ntabwo wakwiringira ibyo ndiyo ndabona. Mon corps a raison sur la parole. Umubiri wanjye n'umubiri umufasha wanjye binyomoza ijambo. Ariko ngo Aburahamu ntiyita kuri uwo mubiri ushaje n'uwa Sara, ngo yiringira ibitakwiringirwa. Nashaka kubabaza, qui a eu raison? Le corps ou la parole? La parole. Izere kuko niko bizaba. Haleluya. Nube muri iyo generasiyo abantu bashukwa n'abapagani n'abananiwe kwizera Imana. Amen.
Abraham espéra contre toute espérance. Alléluia. Dekambabazi kende kibazo nyumba turangize. Uyu munsi umwanzi w'iburengerazuba Amerika n'Uburayi yitwa nde? Yitwa Gog. Mu gihugu cy'ama Gog arirwo buru Rusiya. Niko biri. Hanyuma mu gihe cya Ezekiel ibinyejana birindwi imbere ya Yesu siko byari biri. Siko la puissance yari iki? Yari Ashuri isimbugwa na Babuloni. Ariko Ezekiel aravuga mu gihe cy'Ezekiel umwanzi ukomeye w'irengerazuba kandi azajwa role mu ntambara y'isi no Burusiya. Niko biri siko biri? Hanyuma se ushaka iki? Ushaka iki? Sibyo gusa. Mu gihe cy'iherezo hazaba ariho puissance zikomeye iburasirazuba zizajwa role mu ntambara y'isi. Ubushinwa uyu munsi burahari ntibari super power. Mu gihe cya Bibiliya Shine ntabwo none ushaka iki wowe? Ushaka Imana ikubwira muri ururimi? Ushaka ko Imana ikubwira muri ururimi? Ndabona umwami yiteguye guhaguruka. Na niyo mpamvu ariwe aragenda areba ku isi abantu bose bafite imitima imutunganiye imwerekeye imurindiro w'agakiza kugira ngo bakomeze kubera ibihe bikomeye. Haleluya. Hanyuma namara kubakomeza azabarengere. Ariko nicyo gihe cy'uko abantu basubira inyuma. Turakora l'inverse y'ijambo rivuga. Nubona ubu nibinaniranye gukiranuka ubu ibiri imbere sinzi uko uzakiranuka. Uyu munsi birakugoye gukiranuka, ejo sinzi uko uzakiranuka. Wowe unaniwe gukiranuka ugifite na dodo, unaniwe gukiranuka ufite na gahunga. Imana iravuga ngo amaso yayo aragenda ku isi yose areba abantu bafite imitima ishaka itunganirwa ngo ibakomeze. Musuri nyere jambo ibakomeze kugira ngo mu bihe bikomeye amen bazahagarare ibone uko ibarengera. Iyo abantu bataragera mu bintu bibaza ko ari mikino. Noa ndarangije ni mwihane. Imana niyo yambwiye ngo nubake ubwato hazagwa imvura tubere n'umusazi. Ni mwihane kada. Hanyuma ibyo noya yahanuye ntibyabaye. Amaze kwinjiramo n'umuryango we n'ibinyabuzima bibiri gore ngo Imana irakinga. C'est terrible. Ni même pas Noa wakinze ngo ni Imana yakinze. Imana niyo yakinze. Amen. Reka twasome nyuma tugende. When you know a kinga. Sibyo. Peut-être qu'il y avait un copain dans le coin. Il y a quoi à dire? Il y a quoi à dire? Haleluya. Reka tusomere ijambo wumve hanyuma utahe mu rugo ufate ingamba nimu utarazifata. Amen. Usezerere ibyaha n'abanyabyaha. Amen. Usezerere ibyaha n'abanyabyaha. Uhitemo gukiranuka. Kuko ibi bintu mvuga muzabyumva kandi muzabyibuka. Amen. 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 Hallelujah. Et si vous avez un cancer, vous
ukunda cyane ukamwisha kwa irwaye. Est-ce que tu lui rends service? Umufasha. Kwe kumugira kwa gwa cancer. Kugira ngo atangire afate traitement nimba bishoboka. Hallelujah. Itangire umwageze ibice birindwi. 15 gatatu 16. 17. Birinjira bisanga Nowa mu nkuge bibiri bibiri mu bifite umubiri byose birimo umwuka w'ubugingo. Ibyinjiye byari kigabo n'ikigore byo mu bifite umubiri byose uko Imana yamutegetse. Uwiteka amukingiraniramo umwuzure umara mu isi iminsi 40 amazi aragwira aterura ya nkuge ishyirwa hejuru y'isi. Amen. Amen. Puis l'Éternel ferma la porte sur lui. Uiteka amukingiraniramo. Uiteka niwe wakinze. Amen. Iriya nkuge Nowa byose maze kwinjiramo uko Imana yabitegetse. Nowa n'umuryango we n'ibinyabuzima kigabo n'ikigore Uiteka arakinga. Noneho ibyo Nowa yahanuye birasohora. None nawe uri hano nashaka kukubwira ngo isi ukuyibona ntabwo ibiyobora biri muri yo, ibiyobora biri kure cyane isi. Ndivuga ngo ibishobora kutubaho umwanya wose bitegurirwa mu isi y'umwuka. Twebwe tubona umunsi uza n'ibyaho, ariko ntabwo twebwe turebaho bitegurirwa. Mumve conclusion yanjye, twatangiye tuvuga ibiri imbere nta n'umubizi. Amen. Twebwe tumenye ibyashize, tumenye ibyo tugezemo, rero ibiriyo birategurwa ubu biri mu rwego amaso y'umuntu atabona, ariko birahari. Kandi ibitegura ifite ubushobozi bwo kubisohoza. Icyo wamenya gusa nuko mu mateka y'inyoko muntu isi yinjiye mu bihe bidasanzwe. Itoro rya Kristo riracyari mu isi, ariko dore ibintu aho bigeze. Na niyo mpamvu Yesu avuga ngo nyuma y'izamuka ry'itorero muri kiriya gihe cyitwa la grande tribulation, igihe cy'umubabaro udasanzwe, ngo iyo kitagabanywa icyo gihe kibe kigufi, ngo niharokotse n'umwe. Nawe ushobora kubyibwira nimba ibintu bimeze uku tukiri hano ku itorero rikiri mu isi, ubuntu bugihari. Nimutangire mutekereze ubuntu butagihari. Ese isi izaba ibishye gute? Kasome nugena muri Mateo 24 umwamubwe aravuga yuko ibihe bizagabanywa muri icyo gihe. 24 Matayo 22. Nashaka tukompare situation y'isi turimo hanyuma n'icyo gihe. Iyo minsi iyaba itagabanijweho ntihajyaga kuzarokoka n'umwe, ariko kubw'intore iyo minsi izagabanywaho. Amen. Ariko imeze gute iyo minsi? 21 arabivuga. Kuko muri iyo minsi hazabaho umubabaro mwinshi utigeze kubaho uhereye ku kuremwa kw'isi ukageza none, kandi ntuzongera kubaho. Amen. Murabyumva? Rurema aravuga ngo isi izaba iri mu kaga gakomeye, ngo nta minsi isi igeze kugira izaba ihwanye n'iyo minsi. 21 siko twasomye. None nashaka kubaza, niwibaze ibihe byose isi yanyuzemo, urebe nawe ibihe uzi uba ufite ubwenge ukarebe n'uko bimeze. None igihe kiri imbere ngo nta na rimwe isi izaba yigeze kubona igihe nk'icyo mu byerekeye ubukana, ngo ariko kubera ko hari intore zayo z'icyo gihe
iyo minsi Imana izayigabanya hano nagwa ari twebwe. Amen. None rero Imana iravuga yuko iyi minsi turimo Imana irakora lotri. Imana iragenda itegura bayo. Niyo mpamvu amaso yari aragenda ashakisha bayo. Aho bose bayitunganiye kugira ngo ibakomeze hanyuma mu gihe kizaza izabarengere. Abazasigara Bibiliya tubwira handi ngo bazavuma umunsi bavukiyeho. None rero torero ry'Imana, ijambo ry'Imana uyu munsi rije nkirituburira kugira ngo wibaza ko hagaze arebe ntagwe. Uwaguye nawe hageze kwa byuka. Usinziriye ageze kwa kanguka. Satani yibye akaba yarapfuye mu mwuka hageze ku Imana yongereka muzura. Gukanguka usinziriye bapfuye Kristo akumurikire. Icyo nkundira Imana ijambo ryayo nk'iri rikomeye rijyanye n'ibihe isirimo Imana yariteguye mu gihe l'épreuve ibintu bazaba babonesha amaso bumvisha amatwi bitazigira binyomoza ijambo ryayo. Uyu munsi nta muhakanyi n'umwe, uyu munsi nta mukobanyi n'umwe yahakana la situation y'isi. Ahubwo abirasi bafite iminsi mike yo kuguma bishongora ku Mana kuko igihe kirakomeye kandi kireza gukomera. Baruki, ni igihe cyawe. Hagara ku isezerano ry'Imana. Imana ntizabeshya abayo irabazi, izabakomeza, irabakomeza kandi izabarinda. N'abantu bari barakina n'agakiza uyu munsi kawutazi ibyo barimo, katazi ibyo bizera, kawibaza impamvu birusha bajya mu matorero, ubuzima bwabo ntibuhinduka, nta ngamba bafata, nta gukiranuka guhari, iyo nabyo ntabwo bizaguma gutyo. Nabo bazabiryozwa. Uwabwiwe byinshi azabazwa byinshi. Reka twongeze kuri iri jambo. Timoteyo 2:19. Iri jambo uritekerezeho. Nta n'iyo turangirizeho. Nyamara urufatiro rukomeye rw'Imana ruracyahagaze, rwanditsweho iki kimenyetso ngo Uwiteka azabe, kandi ngo umuntu wese uvuga izina ry'Uwiteka ave mu bidatunganye. Amen. Kadusubiremo. Néanmoins, le solide fondement de Dieu reste debout. Nyamara urufatiro rukomeye rw'Imana ruracyahagaze. Avec ses paroles qui lui servent de sceau. Rwanditseho rwanditsweho iki kimenyetso ngo le Seigneur connaît ce qui lui appartient. Uwiteka azabe. Et quiconque prononce le nom du Seigneur qui s'éloigne d'iniquité, de l'iniquité. Kandi ngo umuntu wese uvuga izina ry'Uwiteka abe mu bidatunganye. Amen. Ngo urufatiro rw'Uwiteka ruracyahagaze. No muri isi y'abanyabyaha. Urufatiro rw'Uwiteka ruracyahagaze. Ngo rwashyizeho iki kimenyetso. Ngo rwanditseho aya magambo. Ngo Uwiteka azabe. Muvandimwe uri hano. Nawe uzanyumva kuri interineti. Uruwande. Uruwande. Icyo nicyo kibazo baza uruwande. Ngo Uwiteka azabe. Arakuzi wowe. Niki kubwira ko Uwiteka akuzi kuruwe? Kuba akuzi arakuzi. Ariko akuzi nkuwe. Nimubuke Pawulo muri bya byago bya bwa bwato rwajyanaga imfungwa i Roma na Pawulo arimo. Mu gihe abandi bose bari bihebye. Abantu barenga 200 na. Uwiteka yohereza marayika kuri Pawulo. Aravuga Pawulo witinya. Nta n'agashatsi na kamwe kazigira kukaba. Ku bwawe nguhaye nabo bose muri kumwe muri ubwato. Hanyuma Pawulo avuga aya magambo akomeye. Ngo Imana nkorera nduwayo.
Hallelujah. Imana ngorera nduwayo ayo magambo wowe yavuga. Ese mwiju barakuzi wowe? Barakuzi nkuri mu bwoko bw'Imana. Imana ngorera nduwayo. Hallelujah. Hagati y'ibyago ubwoba bwafashe abantu mu bwato imiyaga ibiki byose bagira bapfira amazi iminsi batarya kubera kwiheba. Aravuga ngo Imana ngorera nduwayo. Ese iyo certitude urayifite wowe? Ese ushobora guhamya mu mutima wawe ngo Imana irakuzi kuri wayo? Yego uri mu idini, yego ujya gusenga ku cyumweru, yego ufite bibiliya nimba unayifite muri telefone, ariko se mu ijuru barakuzi kuri wayo? Ngo urufatiro rw'Uwiteka ruracyahagaze, rufite ikimenyetso cyanditseho ayo magambo, Uwiteka arazabe, arazabe. Abe barangwa n'ibitekerezo runaka, abe barangwa n'amagambo runaka, abe barangwa no gukiranuka, abe barangwa n'ubuzima buzira umuze, abe barangwa n'ubuzima bwejejwe, abe barangwa no kutivanga mu by'isi. Uyu munsi abantu benshi barivanze mu by'isi cyane, ibyo mu matorero byaravangitiranye n'ibyo mu isi, mu buryo bisigaye bigora kumenya umukristu ukuri n'utari we. Abantu barivanze, ntago kimenya abantu bari muri koze y'ubwami bw'Imana n'abari mu yandi makoze. Abantu benshi barishushanyije, bari mu matorero na bibiliya no kuririmba n'ibindi, ariko bajya kureba aho hanze bari mu bindi bintu bitandukanye n'iby'Imana. Imvugo yabo ni urwango, niyo kurema ibice. Hari amacakubiri atandukanye ntazi amazina yayo. Ese Imana yaguhamagariye iki muvandimwe? Uruwayo cyangwa uruw'idini? Ese mu ijuru baravuga ngo uriya ni uwacu? Ese mu ijuru barakuzi nkande? Ese Imana y'Uwiteka ivuze uyu munsi yo kuzamura itorero, wowe wagenda koko? Ese bariya abantu bagize groupe yawe, bagize ekipe yawe, bagize abantu cercle yawe, ese bariya abantu koko hari igitandukanizo cyawe nabo? Mbivuze mbabaye bavandimwe, hari abantu benshi bari mu matorero ariko bajya kureba hanze ubuzima bwabo, bari mu bindi bintu Imana itapruva. Menya ikintu kimwe, ishusho y'isi irashukana kandi isi irashirana n'irari ryayo. Wambaza izina y'Uwiteka wese itandukanye n'ikibi, ngo ari gukora ubushake bw'Imana azahoraho iteka ryose. Kita kuza jurudi mon frère ma soeur, ni biki urimo wowe? Minota ibiri narinzi ko ndangije. Imana yaratanze igiciro ngo igucungure. Birayibabaza iyo ubonye abantu bitwa ko bitirirwa izina ryayo. Bariya bari mu isi batirirwa izina ryayo, barapfuye mu mwuka. Murabyumva? Imana yarabaririye, irabaririra n'ubishaka kubihana. Ariko bariya bitirirwa izina ryayo, bariya nibo bayibabaje cyane. Uravungura umurokore ngo uri mu itorero, ariko hanze uri mu bindi, uri mu bindi. Mu ijuru ntago bakuzi. Tu as embrassé notre cause, que la cause du royaume de Dieu. Ariko mwibaza ko umwami Yesu yarinze gupfa ku busa gusa? Ese ntabwo Imana byari kurohera kwifata marayika w'umwaka akaba ari sacrifice? Sibyo byari kuba byoroshye? Imana ifite abantu bangahe? Imana ifite abamarayika bangahe? Yari gufata umwe muri bariya ikamutanga? Kuko iyo bibaye ngombwa ko Imana ubwayo iba sacrifice, iba igitambo. Ni ukuvuga ngo icyo yadukijije kirakomeye. Uza gikinisha niyimbire. Imana ntinagurize izuru. Ese wowe uri mu itorero, hanze bakuzi nkande? Kereta koze. Tu as embrassé quelle cause? Quelle est la cause que tu as embrassée toi? Et c'est Niki qui a eu le mot de ma voix.
Chacun vit pour une cause. Buri wese afite icyo yahaye umutima we. Quelle est la cause des causes pour ta vie? Ese ni iki kiri hejuru y'ibindi wahaye umutima wawe? Quel intérêt est-ce que tu as et que tu as mis au-dessus des intérêts du royaume de Dieu? Ese ni izihe nyungu washize hejuru y'inyungu z'ubwami bw'Imana? Regardez tous ceux qui se sont donnés à d'autres causes. Regardez le Che Guevara. Ceux qui connaissent l'histoire des révolutions. Regardez le Fidel Castro. Regardez les Abraham Lincoln. Regardez tous ceux qui ont donné leur vie à la cause. Qu'ils croyaient la meilleure. Ils sont morts et leurs causes sont mortes. Mais regardez Paul. Il a voué sa vie à la cause des causes. Il n'est pas mort. Il est vivant. Parce qu'on parle de lui-même aujourd'hui. Pas seulement ça. Même sa cause est vivante. Après deux millénaires, la cause de Christ demeure la cause suprême. Et qu'est-ce que tu fais de ta vie, toi? Abatutsi amatorero saba pagani nabitwa ko bari muri yo. Abatutsi abapastori saba pagani nabitwa ko ari abakristo babo. Uyu munsi ndo ndababwira tuzatungurwa. Impanda nivuga muzare udupagani twiruka nk'abasazi. Kuko bazaba bazi ibyabaye. Mugiye abisi bazabaza ngo nibiki uza uzi ibyabaye. Naje kubaza wowe. Wibaze ko Imana niyo urayihima. Urayihima. Umubiri wawe uzapfubore ariko umutima wawe uzahora iteka ryose. Ne l'oublie jamais. Bariya bashinguye wawe twese barahari. Bariho. Ibyo ni Yesu yavuze ngo bamubajije ngo umugore yagize abagabo barindwi ngo mwizuka ngo umugore azaba ari uwandi. Ntimubizi ibyo? Murabyuka? Aravuga ko mwizuka nta bagore nta bagabo bazameze nk'aho abamarayika mu ijuru, sibyo? Amen. Murabyibuka? Hanyuma kandi baramubaza ibiki? Baramubaza ku byerekeye abazazuka ku bizabimeze. Aravuga ngo imbere y'Imana ari abapfuye bariho n'abariho mu mibiri bariho. Ni ukuvuga ngo Imana irebye abantu ntibona mwe bigusa, ibona n'abapfuye aho bari barahari. Rero ntiyazaga umuntu kubeshya. Ikintu ufite giruta agaciro ubugingo bwawe. Na niyo mpamvu aya magambo y'uno munsi nusha kuyatekereza kabiri. Icyo Imana yantumye kubabwira ntabwo uyu mwaka usanzwe. Note ça. Uyu mwaka ntusanzwe uzabamo ibidasanzwe. Nusha kubyandike cyangwa ureke. Uyu mwaka ntusanzwe uzabamo ibidasanzwe. Ushaka kukubeshya nakubeshye. Uyu mwaka ntusanzwe uzabamo ibidasanzwe. Uyu mwaka umviriza ni umwaka ukinguriye igihe isi tigeze kubamo mu buryo bw'ubukana bw'ibibi. Ikindi cya gatatu, umunyabwenge. Now, c'est la prophétie. Umunyabwenge mu nzu y'Imana nafata amagambo ya Baruki ayagira iyi. Niko Imana ivuze. Umunyabwenge mu nzu y'Imana nafata amagambo Imana yabwiye Baruki. Nimba wayibagiwe ni muri Yeremiya 45. Umurongo wa 25. Ayagira iyi.
ngo urashaka ibihambaye ngo byihorere sigiye cyabyo murabyibuka ngo urarika ibihambaye ngo bire ngiye gute byihorere ngo ari gihe cyabyo mubisurinye ngo urarika ibihambaye byihorere ngo ari gihe cyabyo kuko ibyo navuze bizaba ngo ngo baruki wowe witinya aho uzajya hose ubuzima bwawe nzaburinda umunyabwenge nafata igihe cyose asubire mu magambo y'Imana abwiye Baruki amarari yanyu muyacubye bwira mwiza ati cubye amarari yawe amarari yanyu yamanure bumanura amarari ngo Baruki ngo uzashaka ngo ubihambaye Imana imubwiye inama mwagire gute ngo bireke ikinige cyo kubeshwaho no kwizera kini gihe cyo kunyurwa n'ibyo ufite ibyo udafite nibikura nibikubuza ibitotsi ntugumure abandi ngushaka kumera nkabo kuko umbwiye kiri imbere ntacyo bazaba gusumbishe icyo ndabibabwiye mu izina rya Yesu nunyurwe n'ibyo ufite ibyo udafite byihorere Imana nibona ko ubikeneye izabizana mugiye gikwiriye ariko nibikuraza ishinga umugani w'abarundi tuza muri Yesu vugira muri we korera muri we mutima wawe igihe cyose abone ko ari utumbireye ibindi byose by'amarari yanyu ngo nta jipo mufite ubururu cyangwa ngo nta koti mumeze nk'iriya ngo nta modoka mfite kuko n'amamodoka nayo kuyagira azana ibindi bibazo dore bamwe esansi se yibagora kuyibona abana mapine yashaje babuze ntibazahambira ibyatsi ntabayimenye aroma nuko ngo iyo modoka batayigize bakigirira amahoro mwabyumvise eh muzamenye buri kintu cyose kije mu buzima bwawe ni depenses zije wagwaye telefone azajya guhana n'amayinite uza kubwira ngo genda urongore aza mugutungire uza guru kwetu aguye na siraje uza guyisambu aza kwishura n'imisoro yayo hageze ko unyurwa n'ibyo ufite urifuza promotion ku kazi ugize neza ariko ntiguhangayishe kuko nabayifite irutiyo na wamenya harageze yuko umuntu atunga umutima utunga ni Imana kurusha ibindi byose nyuma se amadeni si kuba baye mukunya afite rimeshi ndo gutumye kuyafata amarari niyo yatumye abantu bajya gufata amadeni benshi muri bona amarari parce que nous sommes une société imitatrice. Nous ne faisons que imiter. Icyo nicyo cyisha abantu benshi mu nzu y'Imana. Je abo hanze ntago Imana yabantumyeho ni mwebwe. Mwabyumvise? Ibibazo mufite mushaka kwiganana. Mukajya mu madeni, mukajya mu myenda nta mpamvu yayo. Uwakubaza se iyi myenda yose yakoze iki? Ese ireka ntiwari gupfa kuko ntabwo yaje hari imyenda ifite ibisobanuro ari ngombwa hari n'indi zafite isobanuro namara ari gusa bishaka gufata ideni ngo urimo tukankiriye nanjye bambone bakubone bandeze nta ukubona urugwani intambara yo kubonwa nayo nayo ibyo ushaka ngo bakubone bariya nabo baziririra mu izina rya Yesu uyu mwaka ndabisubiyemo hanyuma basabira umugisha ni umwaka udasanzwe uzabamo udasanzwe ese amezi 12 ni menshi none se ntimuzayibona se amezi 12 si menshi muzareba ko uyu mwaka uzanyomoza ibyo mvuga amezi 12 ntabwo ari menshi ni umwaka udasanzwe profesi ya wise une année charnière cyangwa pivot year mu cyongereza une année pivot nduvuga ngo hariho periode iri imbere
jugunya imbuto zawe sibyo kuko nauzi iminsi imishiri imbere uko bizagenda sibyo hanyuma ni periode tuba tuzi twebwe ibavuze ane charnière ane pivot pivotoya nuvuga ngo pivot pivot murumva pivot OK nuvuga ngo iyi ane imana yise ane pivot ane charnière nuvuga ngo hari periode tuvuyemo ntibyayo ari nindi iri hariya OK iyi 2024 iri hano ni pivot bivuga ngo rero iyi periode iri hariya ni yitwebwe tuzi ntawo bihuriye nico bivuga inane charnière ntawo bihuriye mutangire kwiga kw'Imana ibareba gusa mutunganire Imana amen kora ibyo Imana yabwiye Baruki ha shaka Imana gusa kiranukira Imana ibi udafite ntibikubuza amahoro si tukintu nshaka kubinginga amararimu yakureho nari navuze ngo muyagabanye oya muyakureho mu izina rya Yesu Kristo kuko niyo kubuza amahoro hanyuma ibisigaye wowe kiranukira Imana ibyejo Imana iragukomeza kandi Imana iza kurengera Imana iza kurwanirira Imana iza kurokora ibinyuranyo nibyo ntabwo ari byo kubiza abadeseva amen kire nago nitega umuntu sinitekere na kimwe nditega Imana yanjye haleluya kuko ejo hazaza hari muri yo kandi ideni mfite umwenda mfite umwenda mfite no gukiranukira Imana nta kindi nawe umwenda ufite uwe gukiranukira Imana ibisigaye by'ejo t'inquiète pas c'est pas ton affaire ntago biri mu maboko y'umuntu amen hanyuma narangiza mbabwira nimumuzi Joe Biden si twamuvuze kuva mbere impamvu tubavuga nuko niba bari ku isonga y'ibihugu bikomeye Biden ubwe nabwo ari ayo gusaza Biden ubwo aravuga ati pour interrogation na ubizi Biden aravuga ngo nta ubizi turabona uyu mwaka usa naho uhishemo ibintu bidasaba dasobanutse niko avuga Putin nawe niko avuga wajuzi ngo ni umwaka wishe mu bintu bitazwi effectivement mwege mubana mu mago ntiyazagire n'umwe azakoreshwa n'umwanzi ngo aci intego undi kuko ntabwo azakira umwami ahubwo icyo musaba ababana hamwe mukwiye mwese guterana ingabo w'itugu kugira ngo mukiranukire Imana ifo vuzankuraje mituelement nta kindi ntuzabe intandaro yo guca intege undi mu byo kwizera amen ahubwo mwese muterane intege kuko Satani arabizi ibyo ndiyo ndavuga kenshi ntawe zagutera kuba kure zagutera kuba hafi rero mukwiye yo kumenya umugore n'umugabo abana n'ababyeyi nibika bavandimwe ntihazagire n'umwe azaba intandaro yo guca intego undi kuko ntabwo azakira umwami ngo icyoroshe no guhambira urusyo kuri we kazajugunywa muri muhengeri ahubwo ukwiye kuba mu batera intego abandi kubakomeza kwizera ijambo ry'Imana yampaye niri bavandimwe mubwiye kubimenya ejo hazaza harahi arahishwe ariko ahishwe mu Mana amen kandi Imana yatubwira ngo hari ibintu bikomeye biri imbere amen abantu bazamera nka Baruki ntibakwiye kwiyenketa Imana izabana nabo ariko byo kumera nka Baruki Imana yamubwiye ngo gendana n'ibi nibyoroheje nurarikira ibiri hejuru ariya gihe cyabyo cyarangiye ahubwo ugendane n'ibyoroheje ibyo ufite unyugwe nabyo ibyo udafite nabyo ntibigutere ikibazo Imana ibona ko bikeneye izabizana amen ariko ne faut jamais vivre dans des convoitises les convoitises muzishire ku ruhande gihe cya convoitise ntabwo ari iki kinigiye cyo kunyugwa n'ibyo ufite
ibyudafite byihorere. Amen. Nushobora kubigeraho mu buryo bitakubuza amahoro bigeremo. Ariko nibikubuza amahoro mu buryo ubona uko ninagera muri biriya ntago nzaba ndi umuntu. Ah, ibyo birarangiye. Natwe rero Imana ifite ijambo itubwira. Iravuga iti igihe murimo ni igihe cyo kwiyegurira n'akari gasigaye kwiyegurira Imana. Nicyo Imana ibwira abantu bakuze. N'akari gasigaye kwiyegurira Imana. Kuko intambara zacu si yo ntambara z'abakiri bato. Ariko buri muntu wese afite intambara ze. Amen. Asigaye rero numva n'abasengera kugira ngo tugire imitima nk'iya Baruki. Haleluya. Ngo amaso y'Uwiteka ngo agenda ku isi yose areba abo bose bafite imitima yitunganiye, bafite imitima irashaka Imana kugira ngo Imana ibakomeze. Mwami, ndakweretse ubwoko bwawe, ibyo babwiwe amaso yabo arabibereka, amatwi yabo arayibumvisha. Ariko ibihe turimo nibyo biri imbere, nta n'umwe yakwibashisha kubikiranukiramo ubwe adafashijwe n'ubuntu bwawe. Mu izina rya Yesu, Mwami, uhe buri umwe wese ubuntu bumuhagije mu gihe nk'iki. Mu izina rya Yesu, ubuntu bw'Imana bwabashishije abatubanjirije bukuzeho kugira ngo uhagarare mu buntu bw'Imana mu gihe nk'iki. Ubwo buntu buzakurinde n'igihe kizaza. Mu izina rya Yesu Kristo, umutima ukomezwe n'ubuntu n'ijambo. Ibishuko by'umwanzi uhereye none bitsindwe mu buzima bwawe. Umutima utubaha Imana ukuvemo mu izina rya Yesu Kristo. Imana uguhe umwuka wo kuyubaha. Que tu respires la crainte de l'Éternel. Uhereye none umutima wawe unezezwe n'ibinezeza Imana, uzinukwe iby'Imana yanga. Mu izina rya Yesu, Imana igutsindire abo bose Satani agenderamo, abanzi bo gukiranuka Imana izajya ibakuneshereza. Mu izina rya Yesu Kristo, izo relasiyo zose zituma usubira inyuma uyu munsi zineshwe mu izina rya Yesu. Icyatumye Yesu agufata nawe uzagifate. Mwuka wera, ndakuragije buri muntu wese yitwa intama yawe muri iri torero no mu yandi matorero yose y'Imana, kugira ngo ubane n'intama zawe. Uko ibihe biza bimeze, ntihazagire n'umwe azaheranwa nabyo, ahubwo abantu bose bafite muri Kristo ibyiringiro bazarebe ejo hazaza avec confidence, avec confiance, with confidence. Mu izina rya Yesu, ibihendo by'ubuzima, ibihendo by'iminezero y'isi, ibishuko by'amafaranga, ibishuko by'ibi bintu Satani atwereka, uhereye none amaso yacu imbere ahumuke, turebeshe ibintu amaso y'imbere. Mu izina rya Yesu Kristo, ntituzegere tuba muri ayo mafi azafatwa n'ishundura z'umwanzi. Mu izina rya Yesu, Imana iguhe ubushishozi mu byo uhitamo, mu byo ukora, mu byo uzakora. Imana iguhe ubushishozi, uzajya uhitamo igihe cyose ibyo utazicuza. Urakoze Mwami kuri iri jambo. Turagushima ko wari we Alfa na Omega, itangiriro n'iherezo, uwa mbere n'uw'imperuka. Ni wowe ufite ibihe byose mu maboko yawe. Urakoze Mwami ko uzarinda ubwoko bwawe no mu bihe bikomeye biri imbere. Kuzageza igihe uzagarukira, yaba none yaba ejo, uzasanga tugihagaze mu kwizera. Mu izina rya Yesu Kristo, amen.
katuwa umugisha ubuntu bw'umwami wacu Yesu Kristo n'urukundo rw'Imana no gusabana n'umwuka wera bigende twese amen. Shalom muzagire cyumwerekeza.